so Yesu hari ibintu bijya bibaho iyo umuntu azavamwo umukozi w'Imana nuko ahamagarwa Bosco yarahamagawe amen hari ibimenyetso byinshi kuri Bosco bigaragaza ko yahamagawe rwose simbisubiramo icya kabiri arahamagarwa aranatoranya urakoze mwene da icya kabiri iyo umaze guhamagarwa urigishwa Bosco yarigishijwe igishwa n'Imana igishwa n'ijambo ry'Imana igishwa n'umwuka wa Yesu Kristo Imana ishimwe icya gatatu wuzuzwa umwuka wabaga muri Kristo Yesu Bosco yuzuye umwuka wabaga muri Kristo Yesu amen icya kane harageze ngo Bosco yoherezwe kujya gutarura abanyabyaha abazana kuri Kristo Yesu amen guhamagarwa gutoranywa se guhamagarwa kwigishwa kuzuzwa umwuka wera wa Yesu Kristo harageze niyo mpamvu twabahamagaye kugira ngo iyi inauguration mwese murahari Bosco ugiye gutarura intama zazimiye ugiye kubyutsa abaguye ugiye kugarura abazimiye kandi hahirwa abahindurira benshi gukiranuka bazarabagirana nk'inyenyeri zo mu isanzure ibyo ni iby'Imana igikora hari ibindi Imana igisaba bamwe byo gukora no kumutera inkunga n'imbaraga ariko Yesu yajyaga yohereza abantu akababwira ngo ntimujyane ifeza n'izahabu ntagire ikintu mujyane pastor uramfasha ninibeshya kuri iryo jambo hari ubwo yajyaga amwohereza avuga ati ntimugire icyo mujyane mukore fundraising mushaka amafaranga ngo muyashyire mu mifuka mugenda ariko hari n'ubundi yabohereje aravuga ati noneho ufite icyo afite nagifate mugenda ubu rero ibyo bihe byo kugenda Bosco nta kintu afite nabyo byarabaye ndetse bizakomeza no kuba Bosco akeneye imbaraga nyinshi zanyu kugira ngo ajye gutarura abanyabyaha ajye kuzura abapfuye ajye kugarura abazimiye ibyo Imana yakoze yarabirangije Imana ishimwe yaramwigishije ikora n'ibindi byose nk'uko nabitondekanije duhagaritswe hano bene data kugira ngo dutere imbaraga zacu bene data Bosco amen biranditse ibyo bintu kubabwira bitandukanye na za fundraising tujya hirya no hino na bya bindi bindi munsi oya Bosco agiye gushaka abantu abazanira umwami Yesu ikinini Imana aragikoze Imana rero ibaho umugisha bene da dukora iki Bosco dukeneye bya biseke niba bizanye abitambutse Bosco akeneye gukora amatungo menshi bazamutumira ibunaka ibutare bamutumira icyangugu bamutumire mu ruhengeri hirya no hino hanyuma Bosco n'i Burayi azajya amen Bosco iyo Yesu Kristo yoherezaga ba bigisha 70 bakajya gutarura abanyabyaha baragarukaga bakaza kumara raporo aba bantu zabaha raporo y'ibyo wakoresheje imbaraga zabo baguhaye hari ikindi gihe tuzabahamagara twishimane na Bosco twishimire mu mwuka wera tuvuge yuko Imana yamukoresheje iby'ubutwari atubwire uti yagiye ibunaka atarura benshi yagiye na hariya azana abandi abazana ku mwami Yesu Kristo za mbaraga mwamuteye nibyo zigiye gukora ibyo zigiye gukora mu gihe kigiye kuza Imana ibaho umugisha ntabwo rero ninga umuntu wese navuge amagambo make ijambo rimwe tumuteye inkunga ya GAHONGAYIRE Stephen anyunguye igitekerezo Thank you.
yasenye muri Ecole Dimanche abahanzi abahemusi munyegere hano hafi nabandi nabandi ubu ndagira ngo mitema ijambo Alin Gahongayire avuge icyo inama yanzuye urakoze cyane. Hallelujah. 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 Ni butafika mena rero ufitishaje. Hallelujah. Ngiye ku giti cyanjye Nshuti Bosco ndamukunda. Niwe muntu utuma nshobora kuba naza muri ADEPR nkatinda. Naravuze ngo hari zimwe muri video nzajyamo kandi murabona ko byatangiye. Nkunda Imana iri muri we, ibyo ntunze nanjye ubwanjye, iriya ndirimbo ituma nshobora gufinisha gusa. Rero batubwiye ngo Bosco hamwe amuha agiye, agiye mu mahanga. Ku giti cyanjye mu ishoro ku kwezi nzaguha amadorari muzagenda muri Amerika kugira ngo atazagira inyota mu nzira. Ni inshuti yanjye n'ubundi nari namwandikiye mubwira ko mfite support ye ariko niyo ngiyo. Ariko mu nama yabereye aha ngaha muri uyu mudugudu w'abahanzi n'aba pastori hari ikintu cyavuyemo havuyemo ndetse n'abandi hari abandi rega nabo bicaye tugomba kubahagurutsa. All gospel today niba muhari niba mudahari ndabirukana na pasiteri wanyu. Rero muri inama havuyemo 500,000 Imana ikomeze ibahe umugisha kandi bagire neza. Ariko mfite ikintu ushaka kubabwira gushyigikira Bosco. Murabizi yuko nabonye afishe nkuzura umwuka ndabeshya nuzu uyu mwuka w'Imana ndakubwira ngo muri konseri yawe hazabamo kubohoka hazabamo no kongera kugira umunezero w'agakiza kandi nabyumvishije. Niba ushaka umugisha rero nawe waba muri Bosco kuko Imana izaguha umugisha. Imana ibagire neza. Amashyitsi yongere abe menshi cyane aba bahanzi ubwo murabizi namwe uyu mupasiteri niwe muzashyikiriza iyo mpano ubwo n'abandi mwese aho mwicaye All Gospel Today. Papa Desire waritekuye iyo nkunga izamugeraho kandi azayishyiriza uyu muhungu we. Merci. Wongere dukomere Imana amashyi. Ikintu mvuga kuri uyu munsi w'ibyishimo dutewe n'igitaramo Bosco yaduteguriye ntabwo biri umunyorohere. Ariko ijambo rya mbere nshimiye Imana kandi mumfashe tuyihe icyubahiro yagize neza. Amen. Bosco nk'uko umutware yabivuze ni umwana wacu wa kane aba ni bashiki be hagati ya Joyeuse na Jacqueline harimo undi muhungu udahari. Uyu munsi dufite ibyishimo kuvuga kuri Bosco byafata umwanya muremure kandi igihe dufite n'igito ariko Bosco ni bucura bwanjye nkunda. Imana umuhe umugisha. Yitwa Niyonshuti Jean Bosco. Tujya gutekereza kumwita Niyonshuti yavuye ahantu hakomeye ni ukuvuga ngo ni umuhungu wa kabiri mu bahungu banjye mbyara. Nasenze Imana ngira Imana ngo ndashaka umwana w'umuhungu uzaba uwa kabiri kuri Damyeze. Imana yumva kandi igasubiza. Numva gafite kwizera kw'Imana mbwiye yumva kandi basha kumpa icyo nyine. Navuze ijambo rikomeye nabwiye Imana ngo mwana niba ubona kwinda ntwite ntazayibyara mu mwana w'umuhungu n'uwo mfite umwijyanye. Ariko nari mfite kwizera. Haleluya. Imana ishimwe yaranshubije kandi maze kubona ko impa umwana w'umuhungu nabiganiriye na papa we. Murabizi ko mu muco w'abanyarwanda umugabo niwe wita izina ariko ndamubwira ngo ndagusabye uyu mwana tuzamwite Niyonshuti. Nari ntekereje ibintu byinshi cyane kandi mbona ko isengesho nasenze Imana yaryumvise nsanga nta yindi nshuti ibaho uretse Imana. Imana ishimwe. Bosco rero
avuze yavuze ari umwana ufite ituze rikomeye yari mutoya mu bandi bana ako akundaga guceceka cyane yajyaga bituma mwana nibaza impamvu aceceka mwumva sinyishyikira kuko niwe mwana wari ukwiye kwisanzura kuko yari mutoya kandi afite abakurikira bakwiye kumutetesha ariko agahora acecetse agakunda kuba mu nzu naje guhishukirwa ko wari umugambi w'Imana Imana yari ifite ibintu bikomeye iri kumuremamo Imana ishimwe amaze kugera mu myaka nk'itanu yatangiye kuba mu nzu y'Imana ajya muri korari y'abana nk'uko mubizi niho turerera